imuntu azajya yivugira ibye hanyuma inkuru kundeba ntitugeri imbere ya rwarukiko uretse gato ongera ugasubire mushaka ukaririmbo ni keza uretse gisenya ngiye kubona mbona sabe murungi ari muri borudire ndavuga ariko se noneho abantu sabe ari gukora challenge ya wa mwana wagiye gutora bateri muri ruhurura nuko nkomeza kureba katonja gazati umubonye muri borodire uravuga ati none amazi avukuye aho nibi niki ni sabe noneho nawe agiye gukora challenge nk'ababana bo mu mihanda nibi divuga ariko mbuyibereye muri challenge ya bateri y'irwamagana uri kuya bateri y'irwamagana ubwo utangiye kuvuga ngo sabe yarari gukora challenge ya mwana buretse gato wowe ntuze kwenterepreta amagambo ndi kuvuga kuko arumvika sinzi n'ubugororangingo uri kuya ntacyo uri bwongeremo ndangije ndeba neza mbanza kubyihora ko nari ndi mu bizunga byanjye abantu bakomeza kubinyoreza papapapapapapapa noneho nkareba nk'abuntu wambaye akagufi avuye guhakura yabaye umuvumvu ariko umuvandimwe sabe nagiye kubona mbona niwe da ngo wagiye kubona ubona niwe ukumubona numva ati uri umugore we ati ngiye kubona mbona ngwino ndebe koko hirya mbona ba mama mbona undi azanye amazi imana izamuha umugisha yego nuko ndavuga se sabe abaye iki ndavuga ntoke wasanga hari aho yaravuye na ngwino ndebe bari gutembera muri karitsiye bakaba banyerera bakaba yanyerera muri borudire akagwa nuko nahise mbifata nuko wese ubifata mu gitondo ngiye kumva numva inkuru batiri wabimenye ntibikize kandi gusa bengo bamufasha avuye gusambana nayo ryamaye nka data ntibyo se bivuye mbese none se kubona umuntu ari muri rigori bivuze ko umuntu yagiye gusambana noneho nkurikiye numva ni ba mugore bafitanye amakimbirane ndavuga nani nta wundi wabitangaza karara uyu nawe uvuga ari uko abonye ikibazo kuri sabe aribwo aza gukurikirwa n'abantu mw'abanyarwanda mwe namwe nkurikiye numva inkuru mwafata uko amagambo bari kuvuga nayahuza na videwo nkasanga ntibihuye mvuga ni none se ubu sabe ahangaha ikinyereka yuko yasimbutse igipangu ni iki banzanire videwo ari gusimbuka igipangu ndabyemera ntabwo nasimbuka igipangu ndibaza icyatumye uretse gato ndibaza ni iki cyamusimbukishije ni ha videwo nabonye asimbuka igipangu navuga ni sinavugira hejuru ni kuko hari umuntu w'umuparakomano nabonye wo mu Burundi yamanutse amanuka mu giti cy'avoka abandi bari mu kumanuka ahandi hazima ndavuga nubwo yaragiye kwirebera umusetsa nturo ndangije ndavuga ni nta kinyereka ko sabe yasimbutse icyo ni icya mbere ikindi nta kinyereka ko oya kuba ari wowe niwe ni sabe rwose ariko nta kinyereka ko avuye gusambana kuko narebye ndavuga ni ndavuga igitsina cyaba kiri mu kindi ariko buretse ndavuga ni igitsina cyaba kiri mu kindi kugira ngo mbyemere mbihuze n'amagambo bari kuvuga nsanga ni ukuguru kuri muri borudire ndavuga se yasambanyije borudire ndakomeza baravuga bati mukora kuki yagiye kwemera ni none abantu ntabwo bamuzi asanzwe azwi mu mihanda none uyu mubare kumwe mu gihe bajye kugira ajye kugisha impaka abantu ngo yasu sindi umugore we ngo ubike mwebwe bo ko bari bari aho bari abagore be tuze wumve buretse kugira ngo amubaze ngo si uri umugore we ntibari gutabara nk'abandi none se nimba uriya muturage ataramuzi none we kuki atamuzi hanyuma we arumva nanjye namubaza nti wowe n'umugore wawe n'umugabo wawe ariko buretse uze wumve urumva rero ibyo gusobanura kuriya nta kuntu wajya gusobanura ngo yangwa urumva umuntu ari kuba dore abasore baraje wenda niba mutuye niba mutuye niba mutuye niba mutuye hari abasore bamuteruye ho saa hirya yewe yitwa nde dore abasore baraje wenda imodoka itarabonera niba mutuye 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 niba m
Sibyo kwikiriza se bitwaye iki? Oh, ubureka nkubaze. Ubwenge bukubwira ngo uyu oya ni inshuti yawe. None nta hantu tushobora kujya gye nawe turavukana. Ntago tuvuka. None se ushobora kuvuga nti n'umuvandimwe wanjye. Subiza. Eh. Checeka. Ariko muvandimwe n'umugore. Muretse. Checeka. N'umugore nago hanahana. Eh. Ubwo rero munatanye muzemo. Reba hano. Kagira inkuru. Wishiko rutyo ngumera amababa. Eh. Tula wasi. Sebo. Ikaye hapo. Okay, reka nicare. Ngaho komeza. Nakubwira ngo ko dushobora kujya ahantu nkaba navuga nti yitwa Emmy. Eh. Rukundo Emmanuel. Eh. Umuvandimwe wanjye. Yego. Uyu ni murumuna wanjye cyangwa ni mukuru wanjye. Ese ubuvandimwe bivuze? Buretse. None se ubugore buvuze iki? Umugore? Eh. Akuzi ijambo kugira ngo yitwe umugore w'umuntu. Je wereka nkubwire. Ndi kumwe na gapome tukagenda ndeka mvuge uko ni inshuti yanjye. Eh. Akamuntu akaba yambaza ati "Yuse ni madam." Eh. Rada hari kibazo runaka atari ibintu bya danje. Eh. Oyi. Ureje se umugore w'umuvandimwe? Eh, ubwo se umugore wanjye ni umugore wanjye ngo kuko turi abavandimwe. Yego. Ni inshuti yanjye. Oya buretse gato. Hagize umuntu mbaza. Eh. Utatuzi. Eh. Nashaka ubusobanuro bwishi. Yego. Ni none se uyu ni madam. Mm. Wenda hari nk'ikibazo runaka bisaba yuko eh navuga eh. Kuko ni umuntu w'umuvandimwe. Noneho nta bintu bya danje. Uwabimbaza yahita nawe umusubije amuvuga ati none se uriya ko ari umuvandimwe kwikiriza kuriya bitari byo bitwaye iki so what? Nuko takomeje urugendo. Eh, komeza nuko. Ncira urugendo mu nzira. Eh. Nuko. Ndagije numva abandi bari kubihuza. Hanyuma rero ngiye kumva numva bitangiye kuba birebire ndibaza ndavuga rero mujye mureka kwa abusing abantu. Kuko iriya video ntago igaragaza ko bavuye gusambana. Sibyo. Ikindi narebye nditegereza nireka ndebe ko igitsina kiri mu kindi utanga ntabyo. Apo mu muhanda. Abantu bari kugenda. Umuntu aranyerera. Bitwaye iki? Bivuze iki? Noneho ariko uriya wanditse kuri Twitter niwe cyangwa si we? Shabanza arundi muntu. Birashoboka ko ari undi muntu kuko Sabe ntago yavuga. Nuko ngiye kumva numva ndimbati na aba muri iyi mihanda dufite ibibazo byinshi. Ngiye kumva numva ndimbati na wakojejemo ati Sabe ibyo yankoreye ati ibi n'ibi bitutyo ati ibi n'ibi bitutyo abihuza n'ifungwa rye. Ati umwana bamungeretseho kandi uremera ko abana ari abawe? Ati yego. Ndetse nimba ubemera ikibazo ni iki? Keretse ahubwo dusanga abana ubeshyerwa. Ati ubu mama we abo yagiye Marawi ngo nimba ari ugushaka umugabo nimba ari ngo abana bari Nyaruguru ngo abana banjye ngo Sabe ngo ibi wankore. Ndavuga mwoka byarabe Sabe niwe watumye n'abantu bahindura irangamimerere ahubwo ubutabera bwagombaga gukurikira uwahinduraga irangamimerere bakamufata. Aho kumva rero kuzana ibibazo byanyu mu bindi rero reka mbabwize ukuri aha hantu muri iyi mihanda babahaye agahenge gato ntibabakanire muri iyi mihanda umwe yakwicunda ninjoro ngiye kubona ndi kunyinyiriza ndi kushaka gusinzira ngiye kubona mbona Twitter ati ya Sabe ariko nabona nyatariwe ati uyu si uriya singe gusa abahari na Sabe njewe simpamya ko ari Sabe cyangwa se nanakana ko atari Sabe. Abaye ari Sabe nta kintu kinyemeza ko Sabe yaravuye gusambana cyangwa anyereye araho cyane rwose. Ariko nanone na nakimwe buretse se nkubwiye nanone kize nyine reka nongera kwandika nanone. Ariko nanone yabaye yanabikoze nta mugabo bitabaho. Ibiki se yakoze? Ni ikihe kimenyetso kikwereka ko ibyo muvuga yabikoze? Nta busambanyi yaravuye. Kuko ikintu cyanyereka yuko umuntu yasambanye mutangiye kumera nk'aba bantu baba bari gukurikirana bari gukora iperereza ry'uwa ibi byo ko biza kubagora buretse bari kuzuza nka kese documentation y'umuntu wahohotewe ugasanga ikibazo bagiye kubaza yari yambaye ijipo ngufi urumva ukajya kuri icyo
Ese uku yambaye niko yari yambaye. Ese we na ruhare yabigizemo kugira ngo afatwe ku ngufu. Uri kumva? Aho kugira ngo wite no gukansora ngo wahohotewe. Ni niko wari wambaye ijipo. You guys. Yuzero nakureba kubaza ati uyu ni umugabo wawe. Ako burukeka ko Sabe yavunitse bigenze ute? Yanyereye. Kugishishwa cy'umuneke. Uje muri protein. Yatiki. Cy'umuneke keretse ugiye ahantu haba twadukoko turya imineke. Ibi byereka ubwiza kwacu. Bwatwareye. Ega ubwiza kwacu. None se reka nkwere. Izi saha ndamutse nguye hano. Ari sishobora kugwa kubera ndi kuzenguruka mu ntebe gacika. Nyine. None se ntabwo ujye utsikira muri borudi. Ah, buretse. Ntabwo ujye utsikira kuri borudi. Amafoto yabagaragara uburyo. Nge turi kumwe hano se. Inebe yacitse urahagurutse utsikiye ku nebe wikubise hasi. Ubu kizamara mutafashe video iyaza ariye irutwa niyaza kuri kamera. Eh. Yego. Ntabwo bya bimeze kimwe. Gose imana imworohereze. Buretse gato ahubwo. Leta ni dufashe buri mihanda yashyira amakamera. Eh. Ko numva imihanda yanyereye ko mbona Karara ya posti ndati noneho ngiye kubereka uburyo igipangu cyasimbutswe. Igipangu na video irimo se? Eh. Oraza kaje. Eh je kuru biruze. Biribuze gusobanurwa. Ni ikintu nyine njewe iyi video najye kumva numva umuvandimwe arambaga ati. Indeze. Ni umuntu wamamagaye. Inde nyine. Ni umumama. Arambaga ati. Namatiku nawe. Atariko Emmy. Atuzi ibintu byabaye ati bihese kandi ati kigi. Ati kigari kabaye. Hagakize ati ati jya kuri Twitter urebe njya kuri Twitter amaye nka data bambonye Sabe yavunitse ndavuga ati oh ibi bibaho ashobora kuba yasohotse mu modoka agakandagira igishishwa cy'umuneke akavunika numva rero ni ibintu ntagomba kongera gutindaho numva ni ibintu biraho ni ibintu bisanzwe kubera yuko umuntu kuba yanyerera kagwa bibaho birashoboka nuko nuko babimeze ubwo rero abasobanura musobanure mushake kuntu mubisobanura ariko ariko nanone ahanga wasanga Sabe yaranyereye bavuye mu kiganiro cyangwa se wenda aramusuye kubera ko bivugwa ko uyu mwana w'umukobwa ngo inundebe ngahari ngo ntakibana n'umugabo ariko mwibaza izi nkuru abantu bazikuraye ko umuntu atakibana n'umugabo kandi atarigeza bahagatanye. Arimo arayisubiramo. Igende kureba ino video. Eh. Ari imbere yanjye hano. Eh. Hano nkabona. Ntambibona n'umuza bitse n'abantu bavuyemo. Ahubwo uriya mwana w'umukobwa ni inkera gutabara. Azi gutabara. Uburyo yahise amenya ko Sabe aguye akabara hageze. Imana yo mwijuru kimwe nkuko bari bari imuha umugisha ariko ubona ngiyewe nzi ko aho ngwino urebe nimba sinzi no kubatandukanya abana b'abakobwa nta mico mibi bagira ntayo rwose nta n'ibindi bintu by'umwihariko biri hagati yabo na Sabe kandi bibaye bihari umwe ni umugabo undi ni umugore so kibazo None se abantu babashaka gusenya ingo z'abandi mbabona kare gusa ikintu navuga je hari umuntu nyandikiye ngo ubabonwa n'uhagaze uhese uhagaze n'indi uri kubu ariko akiyo ndirimo wayimbonera Krizo ubundi nicyo ngukundira hari ukuntu nyine oya n'uwanditse gutyo wivuga ngo nicyo oya buretse hari ukuntu ugwa ku ijambo ukagwa ku kantu nkavuga atari ko shako jihadi imana umwijuru igimo umugisha cyakiriho ndirimbo ivuga ngo ubwo yayigusabye ubundi nuko jihadi asaba indirimbo nuko ngo uko Krizo aya afite indirimbo ntibaho siko bigeze igitaramo Sabe muramubeshyera ntabyo yaravuyemo barabeshya kandi kiti Sabe afite impanga ntabwo no
nukuri Sabe afite impanga naguri ya Sabe Sabe afite impanga nabonye abantu hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ariko space zibazo muri ino mihanda usuko bahise bategura space ako kanya iryo joro abanyarwanda bamwe iyi space itiba bahita bashungera none bahita basaba kararima ati tugusabye imbabazi imbabazi basaba se neze ati tugusabye imbabazi ati twaragututse bam uburetse gato eh ofete turetse byo ngibyo uwo ngo ni karara ubushize yazanye inkuru avuga yuko Sabe yasenye urugo rw'uriya mukore none ikimenyetso simusiga cyerekana yuko Sabe yasenye uriya rugo niriya video mu muhanda ikindi nimba koko umugabo ataba muri urwo rugo murumva Sabe yari kwiruka iki yari guhunga iki ariko karara ni subiza subiza nimba nta mugabo uba muri reka nkubwire hari ikintu ngiye kukubwira ikindi iki kicyo reka wenda nubwo turi kubiseka abantu bifata ibintu ngo bumve ngo Sabe mutangire mu mushyireho icyasha nge ararengana nago waba uri mu muhanda nago navuga ngo ararengana ararengana none se kiwe video ijya kuburetse gatoya tujye tuvugisha ukuri video umuntu ari mu muhanda ihuriye he n'ubusambanyi subiza izi saha nsikiye hano hasi mvuye mu kazi bahita bavuga yuko mvuye gusamba utsikiye sinjya nenda gutembagara hano kuri esikariye sinjya mba nenda gutembagara rero jihadi none baramutse basanze hasi bavuga ngo mvuye gusambana subiza hari ikintu wasobanura nka cyuma hanyuma we uramutse ngo gasogi za kinana Rayon Sports kuri 21 hari ibintu biri gutegurwa nabyumva ariko uramutse umbwiye ngo ngo aba bantu none se we ni iki kikwemeza yuko batari bavuye gusambana cyangwa batari basambanye none ikibikwemeza ni ukubera iyo video ubonye ahubwo njye navuga mu muhanda se barahasambanye 50% subiza nta 50% kwijana mujya mukuru mucakura aho ngaho we attention please we can't kinyaga he ubundi kibyo wowe se wikanze iki ubundi iki nicyo bavuga ngo wikanze iki ariko none buretse gatoya ari mu muhanda muri borudire buretse mureke ubucakura n'uburyarya njye nikundira Sabe ntabwo iriya video ari iya Sabe Sabe afite impanga oya iriya video ni iya Sabe ariko nta kintu na kimwe yaravuze mu muhanda se barahasambanira subiza mu muhanda oya ni uko rero hanyuma ari icyo kikwemeza ko bari abantu bavuye gusambana wowe ni igice kikwemeza ko ari ahantu hari igishishwa cy'umuneke hari igishishwa cy'umuneke navuze wavuze ngo hari borodire yanyereye muri borodire kandi iriya borodire ntabwo yasa yatsikiye yatsikiye borodire z'ubu ngubu rero ziteyeho ibiti ziriho n'amabuye ashinyitse zituma abantu bagwa oya borodire zo zirahari mwa wabibonye izi borodire izi borodire izi borodire zirahari none se borodire ntuzi ko haba harimo akanya yatsikiye munaye akaje karemerwa ese kutabyumva mubyumve gutyo nago Sabe yari agiye gusambana Sabe ntabwo yari agiye gusambana nuko rero aba youtubers mugabanye ubujajwa n'ubutiku mufite za munyangirisha mureke mbabwize ukuri nimureba kamera y'Imana irabareba mwaba nafiki mwe muricara mukajya kugerekaho umuntu urusyo kandi mukaza mwivugisha ngo jye sinshaka gusenya urugo ngo kuko nanjye ndubatse ntaho wubatse nawe ntaho ubwo ngo kandi mureke babwire ntabwo Sabe na madamu we basenya kubera ubwo bushashwa bwanyu mwirirwa mubunza mwancashwa mwe bari bari gutembera mu muhanda mujye mukura amatika aho ngaho hari abari bari gutembera ni mu muhanda dore abasore baraje wowe niba mutindi bamutongo Kwanza, na wale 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 Я сюда могу.